Shalom shalom bahaye ikaze kuri Shilo TV. Wowe udukurikiye umunsi kuwundi mbanje kugushimira kandi ngusaba umugisha ku Mana. Nkuko bisanzwe nge muri kumwe ni Jackie Flower. Wibutse gukora subscribe nawe utarayikora, mushishikariza ko wayikora twaje tubana umunsi kuwundi. Uyu munsi none rero ntagusanzwe. Nabazani umutumirwa wacu umusoro ukijijwe mukunda mwese. Reka rero ndeke kubatera amatsiko nawe mwakire atangiye twibwira tuguhaye ikaze mu studio za Shilo TV. Murakoze cyane. Aba Serge umeze neza? Ndaho ndashimira Imana na kibazo. Amen. Huko mwibona turi kumwe na Serge uyu munsi none. Reka muhi kaze atangira ababwira ngo Serge ni muntu ki? Ese Serge yitwa nde amazina yiwe yombi? Nitwa Serge Iyamuremye ndi umukristo usengera imasoro Restoration Church. Yeah, ndo. Ati ndo itwa Serge Iyamuremye asengera Restoration Church Masoro. Ese Serge wakijijwe ryari? Ese imasoro ukora uwuhe murimo? Ese uri umukristo usanzwe nk'abandi bose? Imasoro ndo umurimo nkora ndirimba muri worship team. Nuwo murimo nkora muri church kugeza ubu ngubu naho ndi ndafata. Wakijijwe ryari? Ese Masoro uhamaze igihe kingana gute? Imasoro ngiye kwamara nk'imyaka ibiri nimba atari itatu, ntabwo nibuka neza ariko igishobora kugeza muri itatu. Okay. Wakijijwe ryari none? Nakijijwe 2009. Serge Iyamuremye akijijwe 2009, urumva harimo imyaka myinshi. Umeze neza mu rugendo rw'agakiza? Ni amahoro, bimeze neza? Imeze neza, nta kibazo, ndashima Imana. No mu rugendo rw'agakiza Imana ibanye nanjye, nta kibazo. Amen. Ubona ni umusore ushima Yesu, ni umusore umeze neza. Serge rero uyu munsi none twamwakiriye muri studio za Shilo TV, afite abakunzi benshi batari bamuherutse badaheruka kubona acuranga. Reka wenda tumuhe akanya gato abakire abakunzi biwe akarimbo yabateguriye kabashimije. Wande manye umutima ukuramya uzuza more umwuka wa uyu munsi ibimvamo biramvura bigatembera mu bwoko bwawe bigahembura imitima ubwo nuntu nagiriwe nawe ibimvamo biramvura. Wow, amen. Serge Imana iguhe umugisha. Twinjiye mu mavuta adasanzwe yo kuramya Imana tuyihimbaza. Ni ukuri wowe twatangiranye turakwinginze ntujye kure ya Shilo TV, tukomezanye. Serge uri umuramyi nk'uko tubibona, nk'uko benshi bakuzi mu mwuga wa industry ya gospel. Ese iyi kariyeri yawe waba waritangiye ryari? Ese ni impano wavukanye? Ese byaje gute? Okay, ntekereza yuko ntabwo ari impano, ahubwo ni ubuntu bwa Kristo nagiriwe kugira ngo mbe uyu munsi ndimo ndamuramya cyangwa se mushyira hejuru. Natangiye kuririmba kera ariko impano yaje ari uko natangiye kumva yuko nshobora kuba naririmba. Igihe natangiye kuririmba indirimbo z'Imana, ikindi gihe numvaga nyine ari ukubeshya beshya gusa biri aho ngaho.
wazamura ijwi gato wenda urumva ko wabitangiye uri umwana ukumva ari abantu nyine ukabitangira ari imikino ushobora kumva nk'akarimbo k'umuntu kagasubiramo kumva ni ibintu biraho ni bifatika ariko nyuma ntumenye icyo Imana igutegurira imbere ese wenda byaba mu rugendo watangiye wenda rwo kurimba gospel urumva ko ari bwo umva ko wabyinjiyemo kumva bihamye ni nka ryari byatangiye Okay, natangiye kuririmba indirimbo za gospel muri 2009 nyuma yuko nyizwa n'ubundi nibwo natangiye gukomeza umurimo kuko n'ubundi narakizwa nayoboraga worship team ariko ntakijijwe cyase nayoboraga choir ariko nakijijwe so rero nimara gukizwa ibyo nakoze rero nabikoze noneho mbirimo neza nzi ibyo ndimo ndakora so naho rero natangiye gukora umurimo w'Imana ukora umurimo w'Imana wandika indirimbo uzisohora ese kugera uyu mwanya none waba ufite indirimbo zingahe waba ufite album angahe okay bo indirimbo maze kugira zo ninyishe ahubwo album zo wenda neshatu ariko hari n'izitari kuri album zasohotse mbere ya album zaje zisohoka mbere ya album cyangwa zitari kuri album ya ariko indirimbo zo ninyishe ariko album zo mfite neshatu ya Indirimbo zo ni nyinshi ese Serge wenda akabazo kamatsiko nakubaza wenda n'undi muntu wifuza kumenya indirimbo usohora nyinshi ni indirimbo ziba nziza benshi bakunda zumvikana henshi mu ma église runaka bakoresha mu kuramya Imana no kuyihimbaza ese ziya ndirimbo niyo ziyandikira okay ya yeah. Indirimbo zimwe na zimwe inyinshi ninge uzandika inyinshi cyane ariko hari nubwo myenera nk'umuntu akaba yan supporting akafasha myandikire so none se wenda nk'ama worship team cyangwa abandi bariri baramye nkawe hari nk'abo waba wenda warahaye support ukabaha indirimbo ukavuga ati indirimbo ya runaka yasohotse ni njye wayimwandikiye abo ngabo hari ababa bahari bo barahari bo hari harabo nandikiye album harabo maze kwandikira album harabo nandikiye indirimbo zitandukanye harabo Ya barahari ariko nyine nago nakubwira ngo nabanga ariko barahari ya yego wenda muri urugendo se winjiyemo Serge ubona byoroshye ubona uyu murimo winjiyemo wo kuririmba wo kujya muri studio ugakora indirimbo ukora ama video ubona byoroshye uko ubibona nkawe ubimazemo igihe ngiye kuvuga ngo biroroshye naba ngiye kubesha nago byoroshye biragoye ariko hamwe na Kristo hamwe no kwizera Kristo ndetse no kujyana na Kristo muri uru rugendo ajya bishobora akadufasha kugira ngo byorohe yego yeah. Mbese ni ubashoboza ni udushoboza kugira ngo tube twakandika kugira ngo tube twabona amafaranga yo kubikora ubushobozi n'ibindi hari aho bigera mbese kumva ucitse intege kumva wabivamo ibyo byo nako bijya bibura rwose hari igihe umuntu yumva ubwo yanabiretse yabivuyemo ariko nanone nyine kubera ko ari cyo kintu uba warahamagariwe ukumva yuko n'ubundi aba atari ibyo urimo urakora cyangwa aba atari ibyo urimo gusa ntago wabibasha nta kindi kintu wabasha ya kuko nibyo bitanga amahoro nibyo biduha amahoro nibyo binezeza imitima yacu so wenda se ko hanze hari abantu bavuga ngo abantu barimba gospel ntago bagira amafaranga ngo bigaragare nk'umuntu urimba sekira wowe ubivuga aho iki kuri munsi none twebwe ntago ntago target cyangwa se intumbero y'ibyo dukora ari amafaranga ya ahubwo intumbero ni ukwiba cyase sorry nabivuze nabi intumbero ni uku no kugira ngo abantu bamenye Kristo no kugira ngo abantu bizere Kristo kubera ko cyane cyane n'izina turirimba ntago ari izina ryacu ntago ari izina Serge Iyamuremye n'izina rya Kristo so rero ntago najya kumva yuko amafaranga ariyo akagombye kuza mbere kurusha kubona imitima y'ubwoko bw'Imana so nubwo nayo n'ubundi akenewe cyane arakenewe kubera yuko ibintu ntabwo ushaka kubikora nta mafaranga nubwo Imana igira gucigaca izindi nzira amafaranga akaboneka ariko ntiwabikora nta mafaranga uravuze wenda ngo mukora indirimbo zituma abantu baza kuri Kristo hari nk'abantu baririmba secular nawe uzi
ashobora uyu munsi none kuba yaririmba indirimbo ya gospel akayisohora kandi n'ubundi akirimba za ndirimbo zisanzwe. Ese nawe icyo gihe abikora mu rwego rwo kugira ngo azane abantu kuri Kristo cyangwa abikora mu rwego rwo kumva cya gihangano tu inspiration ije akahita yandika? Mbaye nsubije icyo kibazo ni nk'uko naba ngenga kumucira urubanza cyangwa se menye icyo yumva yifu yabikoreye. Ariko njyewe ntekereza yuko byanze bikunze ku muntu wese wizera Kristo Yesu umwami n'umukiza abazi ukuri, abazi icyo Kristo yifuza. So niyo afashe decision yo kuvuga ngo agiye kuririmba iyo ndirimbo no kwamamaza izina rya Kristo nuko abamwizera, cyangwa se hari impamvu itumenye yakora iyo ndirimbo. So rero nge ntekereza yuko umuntu wese wifuje kugira ngo avuge izina rya Kristo ryamamare, uwo muntu rwose namubwira ati ahubwo bikore cyane utananirwe. Ese shobora kuba yabikora atarabatwumva ngo hari abantu bazi ngo umuntu ukijijwe uduhe difference y'umuntu ukijijwe wabatijwe mu mazi menshi n'umuntu ukijijwe ushobora kuba yaririmba ariko atarabatijwe mu mazi menshi atanasenga ariko akaba yakora bya bihangano? Urashaka kumbwira umubatizo umuntu hari umuntu uvuga ngo umuntu wabatijwe mu mazi menshi ni ubukijijwe okay nisho no kurimba ndirimbo ya gospel ikaba koko yagikora ku mitima ya benshi bakumva koko ko ari mu Kristo, ariko akavuga ngo umuntu udakijijwe wawe ndi bitango ntajya mu rusengero ntabwo yabatijwe mu mazi menshi akumva ko ashobora kurimba ndirimbo akumva ko we mbese ya message atanga ntibayiha agaciro nka wa wundi bita ngo ni umukristo wabatijwe mu mazi menshi anasenga. Wowe ubibona gute ku bwawe nire tandukanye? Njyewe ndaza gusubiza ibibazo umbajije uko numva yego pe. So ndahera ku mubatizo cyo yaruvuze buriya njyewe umubatizo ni just kuba umuntu yagufata akagushyira mu mazi akadubikamo akadubukura. So ni umuhango wa within. Yego. Ariko ntekereza yuko umubatizo nyawo ari ibintu bihera mu mutima kuko ushaka gukorerwa umugenzo ariko mu by'ukuri ibyo urimo urakorerwa utabyizeye utazi n'ibyo ari byo. So biba byiza rero iyo ibyo ukorewe ubikoze ariko noneho bivuye mu mutima wawe wo bifata umwanya ukabitekereza uzi nibyo ugiye gukora. Yego. Sibyo? Yego. Kuko ntekereza ko abantu benshi yamaze kudubikwa mu mazi ahita yumva yuko akijijwe birangiye ariko adasobanukiwe neza ibyo agiyemo ibyo ari byo. Yego. Yes. Rero ushobora no kujya muri piscine umuntu akakudubika muri kogara mugenzi akakudubika akadubukura ati ndakubati ushobora no kubikora mu mikino. Ariko njyewe umubatizo nyawo nizera nuko umuntu nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira wizera Kristo Yesu umwami n'umukiza ubundi mwuka wera we akakwemeza neza yuko icyo ari cyo gihe cyo ko ugomba kuba wabatizwa nk'uko ijambo ribivuga. Ikindi nekereza bo umuntu ashaka gukora umurimo rwose atarabatizwa, sibyo? Umuntu ashaka gukora umurimo atarabatizwa kandi Imana ikagendana nawe. Amen. Kubera iki? Kubera yuko nge uko mbitekereza ntabwo Imana yavuze ati banze ubatizwe ubundi ubone gukora umurimo, nubwo rwose ariko Kristo yabigenje. Ariko ntekereza yuko ushobora gukora umurimo w'Imana igihe koko cyanyacyo wumva yuko mwuka wera akwemeza cyangwa se ubona yuko ari ngombwa ko ugomba kubatizwa ukagenda ukabatizwa ubundi ugakora umurimo nk'uko ntekereza yuko ibintu byose bihera mu mutima. Mbese uyu munsi none hari umuntu ushobora kuza akaba afite indirimbo yarimbaga zisanzwe zindi bita ngo niza n'izi niko bazita
none uyu munsi none akaba yarimba gospel akabitangira nkako kwinda tubwiye warya guruyobora worship team udakijijwe ariko nyuma akagira ahantu afatirirwa bikatuma nayoboka inzira y'Imana akaba yanakizwa hoho. Okay, abantu bose baririmba gospel nago nikiriza yuko ari abakristo ari abakristo cyo ni kimwe kandi bo bashako ari abakristo nari ndanici urubanda urese mutima wiye. So abantu bose baririmba indirimbo z'Imana cyangwa se baziririmba ubu ngubu babashije gutangira kuziririmba ntago ariko uko bose baziririmba ariko babashije kubatizwa. I think nuko nguko mbitekereza. Okay. Yeah. Kuko ari abatarabatizwa kandi banaririmba. Kuko bizi uko ari abantu baba mu worship team bagatangira gukora umurimo ariko atarabatizwa. Akaba muri korali ariko atarabatizwa. Mbese abakibyishakamo bitaraza. Rero nekereza yuko umubatizo nyawo ni ibintu bihera mu mutima ukabyemeranya na mwuka wera ukabona yuko ari cyo giye gikwiriye yuko ugomba kujya kubatizwa ubundi ukabatizwa ugabikoruza ibyo ugiye gukora nawe ubundi nzi neza yuko harababatizwa badakijijwe batazi Kristo hari muri macye n'ababikora kubera mugenze tuvuga urugendo mba ndishuti ya Serge arabatijwe nanye nkumva ntagenda nkabatizwa ko Serge abatizwa ko ntazi icyatumye Serge abatizwa ubwo urumva bibaye bibaye nk'ikigare reka ngo urugero rwumvikana kugira ngo wenda abantu bumve ibyo nima ndashaka kuvuga tubya yewe mu rugo yego iwacu barabarokore iki you know bamhatira kujya kubatizwa ariko njyewe mu byukuri ntago narinzi ibyo ngiye mibyare byo ya kandi icyo gihe nari narakizwe nari niyizi uko narakizwe ariko mu rugo bakijwe kubera kubumvira ndagenda ndabatizwa. So urumva rero nabatijwe nge narakizwe sibyo niyo mpamvu ndimo ndavuga ibi ngibi nuko nzi neza yuko kubatizwa urumva kubatizwa uzibyo ugiyemo mwuka wera yakuganije akakwemeza neza yuko ugomba kubatizwa it's good ya nuko mbyumva ibindi byo kubatizwa nta nubwo nabitindaho kuko nago ndi pastor cyangwa se nago ndum anaga aricyo nahamagariwe kuvuga ubutumwa nahamagariwe kuvuga Kristo nkabwira mu buryo ubutumwa mbuvugamo no kuririmba nagaruka kubwiriza no kuvuga ku by'umatizo ariko bo wenda ku bantu bankuriye cyangwa se ku bantu badukuriye nekereza yuko bitaba idini ahubwo byaba mwuka wera akuganirije then ugafata umwanzuro. Ndumva ubusobanuro Serge aduhaye abo banyuze abantu bari bafiteho wenda ikibazo arababyibazaga buryo. Aho se Serge uyu munsi none wenda nkubaza akabazo ushobora kuba wakorana collab n'umuntu uririmba secular music mukaba akaba yavuga ati nge mfite indirimbo ya gospel nakoze ndumva nifuza gukorana collab na Serge Iyamuremye ese uwo muntu kugeje icyo gitekerezo wacyakira gute wamufasha. Buriya kubera yuko tutabasha kureba mu mitima kugira ngo tumenye umuntu nimba koko akiranuka cyangwa atakiranuka ntagakiza metre mbegi urumva naba ngiye gucura ubanza bo ariko hari ibiganiro umuntu agirana n'umuntu so bikaba ngombwa yuko mushakwa mwakorana korabo kuko uwo muntu ashaka kuba iyo korabo mugiye gukorana sibyo ariyo none yigiye gutuma avuga Kristo koko sibyo. So rero nimba hari aruhari ushakwa wagira kugira ngo umuntu avuge Kristo kugira ngo amuvuge mu mahanga yose amwamamaze so nizera yuko ni ikintu kizaba ukoze ariko burya iyo utekereje kuba wakorana korabo n'umuntu urimba secure abaho ibiganiro ukamenya ese niye mpamvu ni ukubera icyo ushaka kuyikora kubera icyo wumva wahisemo kuba wakorana nanjye kuko mvuze ati you know ngo ntago nkorana nawe nje numva nambaye umunyedini numva nambaye umunyedini gusa nabanza nkaganira nawe nkamenya impamvu y'iyo korabo nkamenya se kubera icyo ashaka ko dukorana korabo cyari we yahisemo cyari njye yahisemo
Ya nimpamvu arimo arashaka gukora ibyo. Yego. Ya icyambere uburyo baganiriye n'umuntu nakidashoboka. Ese Serge uyu munsi none umuntu tuvuga urugero tukiri kuri aho ngaho mukoranye n'umuhanzi runaka tutavuga izina mukoranye collab ya gospel uratumiwe ahantu muri concert mu rusengero kandi bazi ko ataba muri gospel tuvuga urugero nda ufashe nk'umuntu w'umuraperi ari nk'indirimbo runaka wenda koze uyawe wenda tujye kuri wowe ukoze indirimbo ushatse umuntu rapa ari kufasha umuntu utari uwa gospel icyo giye bagutumira kuri stage mu rusengero ese ushobora kubajya na umuntu mwakoranye ya collab adase bitwa ko adasenga mukajyana kuri stage birashoboka cyangwa bo kubera yuko nari umushumba w'itorero cyanse nari umukuru w'itorero aho ngaho nago nasubiza icyo kibazo ariko buriya ntago kuvuga Kristo ntago hakabaye kuba harimo umugozi utangira iki cyangwa utangira iki kuko ari n'igihe yaba ariyo nzira ye yo gukizwa cyanse kumenya yo gukomeza muri ibyo bintu ariko burya gushyira umuntu kure ntago ari byo Kristo yakoze kuko ntekereza ko Kristo yaratwegereye yaza kuba Kristo yaravuye mu ijuru aje gupfira ibyaha byacu cyangwa aje kudupfira twebwe bundi akigira muri ba bafarisayo urumva akajya kuvuga ijambo ry'Imana hariya urumva byari kuba bisobanutse sibyo ariko nago yigeze azira abantu bari bazwi cyangwa bari bazi baramenye barasobanukiwe yaziye babandi batarasobanukirwa neza kandi Mwuka wera niwe ukwemeza yuko hari ikintu ugomba kureka n'icyo ugomba gukomeza yego so iyo uwo muntu ari mu rugendo rwo gukizwa cyangwa rwo kumenya Imana sibyo hari igihe ushaka kumubwira ati you know kuririmba indirimbo zisanzwe ntago ari ibintu bakagombye gukora so twese mu rugendo rwacu hari ibintu twagiye dusobanukirwa ukugenda umenya Kristo ukagira ibintu ugenda usobanukirwa urumva so ukagenda ukura mu buryo bw'umwuka urumva mwuka wera akagukuza akakuganiriza akakwigisha akakwereka ati Jackie ukwiriye gukora ibi ibi ntabwo ukwiriye kubikora n'urugendo umukristo wese agira so rero iyo ukiri umwana mu gakiza hari ibintu byinshi utarasobanukirwa so njye rero numva ku bwanjye ba umujyanira utamwangira mfite itorero nkabona yuko anyotewe no kuba yavuga Kristo nkabona yuko anyotewe no kuba yabo njye nabanza nkamuganiriza nkamubwira ese icya mbere kubera iki wumva ushaka kuba wavuga Kristo hano muri church cyangwa ku gatuti kubera iki niye mpamvu nasanga ari impamvu ya yamashimwe yuze muri we yumva ashaka gutambutsa biciye mu ndirimbo cyangwa se yumva yuko guhagarara kuri ako gatuti bishobora aricyo byahindura kubo asangije so ibiganiro rero hamwe n'uwo muntu byamufasha cyangwa se ukanamwereka yuko igihe cyawe kitaragera cyangwa se cyanyacyo kitaragera yuko ukwiriye kuba wahagarara ku gatuti njye ntekereza yuko ibi byose bihera mu buryo abakristo sinavuga yuko abapasiteri wenda batabizi bazi ukuri kose n'icyo bakagombye kuba babwira abo bantu ariko hari abantu baba batabyumva nyine b'abakristo baba navuga yuko wenda I'm sorry kuvuga gutyo baba batarumva neza yuko koko uwo muntu ashaka kuba yaganirizwa ejo bakanambona ku gatuti kuko urugendo rwo gukizwa ni rurerure cyane wenda Serge nk'abakunzi bawe bagukurikiye ndumva twakongera tukaguha umwanya ukagira kandi nk'indirimbo nk'ebyiri wanyurizaho zibanezeze ndazibatuye nazo hari impamvu inera gushima no uburyo uri sawunezeza mutima wanjye
agahinda n'umubabaro iyo binyuzuye fungura umutima ndamye izina ryawe wanyujuje ishimwe umpa umunezero ushizwe hejuru wanyujuje wanyujuje ishimwe umpa umunezero ushizwe hejuru wow se komeza gato intimba zacu Yesu yarazikoreye intimba zanjye yarazikoreye anyuzuza umunezero nezerewe mu byumve pe Serge Imana iguha umugisha indirimbo n'undi muntu ushobora kubikunda ngiye n'amaranga mutima yanjye pe ndabiberetse ndayikunda pe Serge Imana iguha umugisha amavuta arimo muri iyi ndirimbo uzayahoremo kandi arenge cyane murakoze cyane wenda turi kugana ku musozo mu rugendo watangiye rwo kuririmba indirimbo z'Imana no kuyihimbaza hari abantu bakuzi kuva kera ese ni izihe mbogamizi Serge uhura nazo umunsi ku wundi imbogamizi akenshi duhura nazo of course ni igihe wumva ushaka gukora igihangano ari kuri block nta mafaranga ufite so kumva kugishyira hanze so izo rero ni imbogamizi zijya zitubaho sometimes cyangwa se ugasanga urakora ikintu ariko ntubona nubona inyungu cyane zikivamo kugira ngo ubone kuba wagira so imbogamizi rero ziba zihari nk'isama campaigns yabataratangira gusupporting ibintu dukora so akenshi rero ukora music ubona yuko uri muri spendinga cyane amafaranga yego ariko nta nyungu kwa ubona ukuramo yego so kandi buryo umuntu asoya amafaranga hari uburyo nyine ubukeneye uko yinjira nuko Imana yacu nyine ifite ukuntu ibigenza igaca inzira kandi n'ubundi ibyo dufite byose ni ibya Kristo kandi ni nawe duhaye atabaye we nta kintu twaba dufite wenda ku bahanzi mwatangiranye nabo wasanze muri muzika bagukuriye hari abo uvuga ati aba barankuriye nanjye hari abo nkuriye hari n'abakiri bagiye kuzamuka vuba ahangaha nihe nama wabaha muri rusange inama nabaha ni uko buri kimwe cyose bajya gukora cyangwa se bakifuza gukora nko gukorera Imana cyangwa se nko gukora uyu murimo ni uko babikora bazi ibyo bagiye gukora pana just gupfa kwinjira mu murimo w'Imana ugiye gukora ahubwo ukabikora uzi ibyo ugiyemo kuko ibintu abantu benshi batekereza yuko utangira kubikora bigahita biguhereza amafaranga direct kuko iyo babona ari abantu binjiza amafaranga bagize ibintu bageraho ariko hari ibyo ubanza gushyira imbere kuko amafaranga yo muri gospel kugira ngo yabone wagize urya su muruho nago na muruho urimo amafaranga yo muri gospel ubwo niyo mafaranga yoroshye kubonwa
biroroshye kubona amafaranga uri murakora umurimo w'Imana. Biroroshye cyane, ntago bigoye nkuko mbizi muri sekiro. So ariko ikintu kiba gihari nuko ese umutima wajyanye muri icyo kintu ukorera iyo mana nukubera ushaka kugira ngo ubone ayo mafaranga, nugushaka kumenyekana, nugushaka kugira ngo abantu bamenye Serge, bamenye umuntu runaka cyangwa se bakumenye, cyangwa nugushaka kugira ngo bamenye Kristo. Kuko nkuko natangiye mbivuga, iri zina turirimba ntabwo ari ryacu, rya Kristo. So rero biterwa n'impamvu ufite. Iyo ufite impamvu nziza n'intumbero nziza muri uyu murimo, Kristo aragufasha kandi ukagera ku cyo wifuza. So inama rero natanga ku bantu bataratangira umuziki cyangwa bifuza kutangira cyangwa barimo bakinjiramo binjira muri uyu murimo, nekereza yuko intego yabimwe ari yo kugira ngo abantu bamenye Kristo, ari yo kugira ngo abantu bature Kristo Yesu ko ari umwami n'umukiza nk'uko ijambo ribitubwira. So ari ukugira ngo abantu basobanukirwe koko ibya Kristo. So ibyo iyo bibashije kuba biri muri wowe kandi ariyo ntego ufite, nta kintu Kristo atakora kugira ngo ugere ku cyo wifuza cyangwa se ugere ku ntumbero yawe n'icyo uteganya. So byose byicwa nuko intego dufite cyangwa se impamvu y'ibyo dukora iba mbi cyangwa se turi kugana ku musozo. Wenda ari umuntu ubukunda Serge akumva hari nk'ikintu ashobora kuba yakora. Serge umunsi wa none utubwize ukuri abakunzi be, dore mo kureba Serge ukunda iki, Serge wanga iki mu buzima busanzwe? Njyewe nanga kubabaza umuntu uwo ari we wese. So kandi ikindi nanga umuntu ucira undi urubanza. Si mwanga ahubwo nanga ibyo abakoze, kubera yuko ubundi urubanza ni urwa Kristo. Ntabwo twebwe abantu dukwiriye guca imanza ngo turucire mugenzi wacu. Urugero, I'm sorry, nshobora kuba ndimo ndasubiza. Urugero, ushobora kubona umuntu mu muhanda yigendera, ugahita uvuga turiya muntu kubera ukuntu umubonye ameze cyangwa se kubera ukuntu umubonye, kandi nyamara afite wenda ukundi kuntu yimereye buryo bumwe cyangwa ubundi. So rero ntekereza yuko ikintu kitwa guca urubanza ukarucira mugenzi wawe ntabwo ngikunda kuko ntekereza yuko hari umuntu wavuze ngo nutunga mugenzi wawe intoki, urutoki rumwe izindi enye zirazikure. Wenda Serge, icyo nkunda rero, icyo ukunda, nkunda Yesu, icyo ni kimwe. Ikindi nkunda kuririmba, ndirimbira Imana kuko nibyo binyura. Ikindi kandi nkunda kunezerwa n'abandi n'abagenzi bawe. Abantu benshi bajya bavuga ngo Serge aritonda, ngo Serge ngo aracecetse ntajya avuga. Turashaka akantu kari fani waba warakoze mu buzima bwawe, nubwo wabona ko ucecetse witonze, ariko hari akantu mu buzima bwaba ari mu bwana cyangwa mu bukuru bwawe fani kantu gasekeje nyine tufite, ariko ntabwo ndimo ndakibuka. Cyakibuke ni ukuri, tubabarire ukibuke, ukabwira abakunzi bawe ni ukuri. Mva keretse birebire byansaba gutekereza, ariko turahari twinshi mutwibuka duto duto wacamo. Nibuke. Okay, yeah, nigeze sinzi nimba ari karifani, ariko nyine nk'iyo nkabwiye abantu baranze baragaseka. Hari inkovu mfite hano, hano anga. Yes. Inkovu rero hari ukuntu kera twagendaga tukicara twashonje cyane, ntangiye guseka, tukicara mu gikoni
utegereje ko bise. Yes. Noneho ubwo rero nari ndimo twari twicaye nyine noneho mpagurutse nsohotse nda noneho ndongera ndinjira mushiki wanjye ubwo nawe yari yicaye inyuma arangije araza ahita akuraho intebe noneho mitangwa mu isafuriya irimo ibiryo bishyushye twari dutegereje twese tuzi ko tugiye kubyose bari mushaje mutegereje ibiryo mwakwamiye mu gikoni isafuriya iranka 5 noneho n'ibiryo birameneka n'ese ubwo ibiryo byo mwe mutegereje noneho yanzara twari dufite yahisibamo marira isaba marira iri kuba inshuro zingahe kuko byabaye ngombwa ko bongera guteka ibindi urumva rero igihe twategereje cyari gihagije kabisa yawe mbese so ako kantu yo niko kantu gashobora kuba karabaye kafa ni ku buzima bwanjye ntajya mpfa kwibagirwa oya kagusigira souvenir kabisa abashuti bose mujye mureba afite ingufu njye ndayiboye yavuye ya rero actually nibwo bwa mbere nyivuzeho nubwa mbere bivuze ndavumanya mugisha mumva mbashakiye inkuru rwose Serge ni ukuri turagushimiye kuri Shilo TV umwanya wawe waduhaye ntiba byoroshye muri ibi bihe ni ukuri ntabwo byari byoroshye covid kuva yaza abantu benshi ntibaba baguherutse ariko bagira umugisha wo kuba bakubona ni ukuri Imana ishimwe wenda turi akantu ka nyuma uri kudusezeraho ndetse tunakabasigira bari kugakurikirana hariya ya Hari igihe kizagera Umwami Yesu agarutse kutujyana iyo mwijuru ati nimuze bana banjye maze aduhanagure amarira twaririye muri simbi Nishimiye kuzakubona Yesu ubwo usaba ugarutse kunjyana ubwo usaba ugeze ku bicu nanjye mite gusanga nira Wow, amen. Iyo ndirimbo abenshi niyo bazi kuri Serge, harusha kwimva gatavu, ni wa musore n'uyu nabaza ni musorone. Serge Imana iguhe umugisha. Murakoze cyane. Niki wabwira wenda abakunzi bawe bakurike kuri Shilo TV, niki wabwira Shilo TV muri rusange? Abari muri Kristo Yesu nateka bazacirwaho, abaroma 8:1. Nicyo nabwira. Amen. Shilo TV wayibwira iki? Oh. God bless you kuba mwanyemereye kugira ngo tubane namwe muri iki kiganiro ni by'agaciro kuri njyewe kandi ndashimira Imana yuko mwanyemereye kugira ngo tubane mwanekereje kugira ngo tubane muri iki kiganiro ni by'agaciro ngiye kuri njyewe God bless you kandi by'umwihariko nkunda Shilo Pastor Alei n'umushumba mukuru God bless you okay Imana iguhe umugisha ndagushimiye twabonye kuri Shilo TV nkwibutse gukora subscribe ukibuka n'akazogera ku ruhande nawe utarayikora nukuri turakwinginze pe uyikore tujye tubana umunsi ku wundi hasi muri commentaire watubwira umuntu wifuza twakuzanira ari umuhanzi ari umudij ari umproducer ndetse ari umuntu ukora business nawe umwe twaraje kandi turifuza kubana umunsi ku wundi ndabashimiye njye Jackie from wowe muri kumwe Imana ibahe umugisha ndabakunda